aratwite, Riziki Chantal aratwite kandi atwitinda, ngira ngo mu makuru dufite cyangwa se twabonye acaracara cyane ku bantu bari Bugande, hari urusengero nabonye rwasohoye iyi nkuru. Ni inkuru ishimishije ku banyarwanda, nubwo harimo abantu nyine babifata ngo umwana uje udafite ise bakabikritika ukuntu kumwe mu mvugo nyandagazi babita abana ukuntu. Ya Riziki Chantal aratwite rero rwose, niba ariyo makuru nawe yakugezeho, ayo ni amakuru nanjye namenye nabonye ahantu nka hatatu kandi hizewe, nanjye nashingiraho mbyemeza, ndetse nk'umukozi Imana mugenzi ko umuhanuzi kazi Riziki Chantal w'umupantekote muri ADPR ubu aratwite. Hanyuma uravuga uti ninda atasamiye ku mugabo we, ubwo se turavuga ko ari inda yasamiye iwabo kandi waba atari Uganda? Birashoboka ko abantu nk'aba baba bagendagenda b'abavugabutumwa, bamwe bari kuvuga ko ari umudiyasipora wayimuteye, bandi bakavuga ngo Riziki Chantal ntibahamya ko yakemera kurongorwa uko bamuzi, bakavuga ko yaba yarafashwe ku ngufu. Abandi bakavuga bati umukobwa ugejeje mu myaka 37 hafi 40 ngira ngo ntabwo yakemera wa mugani w'ikinyarwanda batukana ngo uragapfuta byaye. Ngira ngo ntabwo ibyo bintu rwose mpamya ko nawe ubwe yavuga ati oya never. Nanjye ariko umwana ni umugisha jye nkiraho, nishimiye umwana wa Riziki kandi rwose nge namwakira, numva nakizwa nijoro rwose. Mpamya ko Riziki ararifite n'umwana kandi ararifite, umwana wa Riziki ku mbuga nkoranyambaga rwose, ku bantu basanzwe n'abadasanzwe. Umwana wa Riziki nta muntu utamwishimiye, twishimiye kumubona, ni umunyarwanda rwose. Ahubwo ngira ngo ntitwamenya niba ari umuhungu ari umukobwa, ariko ntituri kogarafa, ariko ubw'Imana wizaduha wese, amen. Ego umwana wese ni umwana. Icyo navugaga, urabona iyo umukobwa yabyaye twakwita muri famiye arimo, kuko urebye inkuru uko yasohotse biravugwa ko hari urugo Riziki Chantal atahamo, afitemo icyumba cye, ariko agaburirwa na ba nyir'urugo, yitaweho na ba nyir'urugo mu buryo bwo kubasengera, mu buryo bamenyaniye mu ivugabutumwa i Bugande. Ntarashaka kubera ko anashatse wa mugani wawe, ayo makuru twayamenya, kandi mpamya ko bibaye ngombwa ko anashaka yajya imbere y'Imana agahabwa umugisha nk'uko n'abandi bashaka, nk'uko n'abandi bakirisitu n'abandi bahanuzi babigenza. Ntarashaka, ninda yasamye, ariko hatabayeho gushaka umugabo wayimuteye, wasanga azanamutwara cyangwa ari bunamutware, cyangwa n'ejo mu gitondo akaba ari bumujyane n'i Burayi. Kandi Pascal, isi aho igeze urayizi nawe. Umunsi none twebwe dushobora no kubivuga uko ngo Riziki yatwaye inda tukumva ari igitango. Ngira ngo twebwe turahitwa i Getsemane, hamwe Yesu yabaga urajya wumvamo utuntu tw'utunyoni n'utujerera ukuntu. Ubu niho uherereye? Niho mperereye rwose, mu rurimi rw'Igiheburayo. Kandi ubwo ni mu Rwanda? Ya, ubwo ibyo ni umutekano wanjye, ariko ibisigaye ubwo ni uko rwose, ariko tumeze neza, ni amahoro. Nanjye ni amahoro, icyumweru cyagenze neza. Yego, Imana ishimwe niba icyumweru cyagenze neza bwana Pascal. Yego, ariko hari amakuru mbonye. Ndavuga ni Marite rwose, nzi ko uri umuntu uyashakisha, aya makuru sinayihererana. Yego, ni amakuru yerekeranye n'umuntu dukunda cyane, Riziki Chantal. Nibyo koko, uyu mukobwa yahoze aba mu Mutara, naje gukurikirana aya makuru nyuma ajya i Bugande. Yaramaze iminsi ari gukorera i Bugande. Inkuru nziza Pascal, arataye atarashaka, bavuga ko yabyariye iwabo. Ese ubwo Riziki turavuga ko yabyariye iwabo kandi ari Uganda atari iwabo? Ibyo ari byo byose, igihugu cy'Ubugande n'u Rwanda ni ibihugu byiza bifitaniye ubumwe n'imigenderanire. Iwanyu naho wiriwe, iwanyu naho uraye, koko n'inda ntiushaka kutayisamira iwanyu, ushaka no kutayibyarira iwanyu. Je numva rero ko
kuba nyine abyariye iwabo Kamembe nubwo ari Buganda twiste ari Bugande ariko abyariye iwabo koko harimo n'abatwite bari i Kigali harimo n'ababyara batari mu karere cyangwa gutwita nyine ubyariye iwanyu ntibisobanuye kuba uri mu nzu ya so na nyoko ahubwo kuba utwite nta mugabo byitwa ko ubyariye iwanyu. Yego rwose icyo ni igisubizo cyiza. Riziki akaba atwite n'inda rwose abatari bakeya abakunzi be urabizi ko mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo hari abakunzi be cyane bahora bifuza kumenya amakuru ye ubwo ni amakuru meza. Yego ariko ntiwirengagize ko hari ikindi gipande cyenda kugwa kikanavuga n'amagambo atari meza kuko Riziki ni umuntu wakariye icyaha cy'ubusambanyi arakirwanya yivuye inyuma arabyanga abantu basambana yabahigaga bukwara akabihanisha kumva ko Riziki Chantal atwite ari umuhanuzi hari igihe umuntu aba akijijwe ariko atarashyika ku rwego rwiza rwo kubona ibintu n'ibindi. Ubundi gutwita ntabwo birimbura umuntu, gutwita si icyaha cyica umuntu, gutwita si n'icyaha gica umuntu, gutwita nta nubwo bishobora kugukuriraho ijuru. Umuntu yagufata ku ngufu ugahohoterwa kandi Imana ikabyemera, umuntu wanabigwamo, umuntu yanaguha imiti uburane kwakirwa mu Rwanda ndetse n'abandi bantu bari baba diaspora cyane, ariko mpamya ko umuntu ukuze wese nta muntu wakanga akunda byara. Birumvikana rwose umwana ni umugisha uko byaba kose keretse wenda iyo byanyuze mu nzira wa mugani yo gufatwa ku ngufu ariko iyo ari uburyo busanzwe tuzi aba ari umugisha. Yes. Natwe ubwacu cyangwa n'abandi ubu tuvugana ntabwo abantu bose bateye imbere cyangwa se babonye ijuru, ntabwo ari abavuka kuri se na nyina kandi babarira bari kumwe uko ubu fata umwana wese nk'uwawe Imbuto Foundation. Nuko bimeze. Hanyuma Martin ndagira ngo wongere witse kuri uru ruhande utabyishimira uko byaba kose. Hari uruhande murabizi ko ADPR ni bamwe ni idini abantu benshi bavuga ko bakomeza ibintu, ni idini rikomeza ibintu bavuga bati umuntu nk'uyu rwose ntabwo yagakwiye kubyarira iwabo, ntabwo yakwiye kubyara adafite umugabo atarashaka. Wowe ubyumva ute, ubivuga iki? Nk'umukristo muri ADPR uko byagenda kose bazamuhagarika ariko ngira ngo n'ubundi yabasanzwe yarahagaritswe. Ni umuntu wakunze gukoresha imvugo zikakaye benshi badahuriza ko batanabyumva kumwe kandi mu rusengero urabona ashobora guhagarara akavuga ati uriya mupasiteri yarasambanye akamuhagurutsa atamwongoreye. Icyo Chantal mu rusengero abantu barongora amatungo basambanye amatungo abahagurutsa atabongoreye kandi ku karubanda. Ni ukuvuga rero uko byagenda kose hari abakontereta cyangwa icyo twakita hari n'abanza afite bo bari buvuge bati awa siwe wabona ati rwose yajyaga twiyemeraho yajyaga twirataho ati none nawe rero atwaye inda. Ubwo rero uko byagenda kose hari abantu bagiye kubifata nk'ibyishimo muri bo ariko ari uburyo bwo kumurwanya. None hari n'abandi bari bufate nk'ibyishimo muri bo. Nge ni naho mperereye kumva ko Riziki yaba afite umwana aho yamukura hose ikibi ariko umwana nta shitani itanga umwana ibaho, umwana ava ku Mana. Umwana bari umugisha kandi urabizi ko mu Kinyarwanda guhambanwa ikara ni ugupfa utabyaye, ni ikibazo gikomeye. Ubwo ngira ngo waba ari umugisha, byaba ari ibintu byiza kuri Riziki n'abakunzi kuri Riziki Chantal n'abakunzi be kuko urabona Riziki Chantal si uko yabuze umugabo. Riziki Chantal ni umukobwa ufite isura nziza, ni umukobwa ufite agakiza, ni umukobwa wihanganye, aratarama, akorera Imana. Riziki Chantal afite amafaranga, Riziki Chantal ava mu muryango wiyubashye. Riziki Chantal rero mpamenya ko arasenga n'umuhanuzi, si ukuvuga niba asengera abandi bakabona abagabo ntabwo ashobora gusenga ngo Riziki Chantal wabura umugabo. Kandi nanone mpamenya ko nk'umuhanuzi nk'umunyemwemu amakuru arayafite, ntabwo wabyara utabireba, nta kizaba Imana itatubwiye. Mu by'ukuri rero mpamenya ko Riziki Chantal kuba yaratwite buriya ibyo bintu bifite amakuru ndetse n'uyu mwana mufiteho amakuru. Kandi wasanga na se Pascal yenda nubwo nihuse wasanga se w'umwana ari hafi no kumushyira mu mago. Nubwo uyu munsi nyine amakuru twashyikiriye ari
wenyine mu nzu ya Wengaza. Ubu tuvugana Riziki Chantal bamushyize muri stade Amahoro, bati utarasambanya mutera ibuye. Ngira ngo abari mutera baba ari bake cyane, benshi n'ubundi bakora ubukwe nabo ayo makosa barayakoze. Abandi bahura n'izo ngorane mu buryo butandukanye, abandi bo babuze nuko babivamo. Ngira ngo ntabwo twamutera amabuye, ahubwo twavuga ngo felicitation, tunasengeye uwo mutware aho bahuriye, kuko ntiyigeze arega, ntiyigeze ataka, gusa aratwite. Byumvikana ko iyi nda rero yaba yarahohotewe, atarareze, ndasipoza ko wayimuteye ashobora no kumutwara, kandi n'umuhezagiro bakazawubona. Birashoboka, reka tunabyizere, twizere ko bizagenda uko nguko cyane rwose. Kuko unarebye ngira ngo Riziki Chantal nk'umuvugabutumwa, nk'umuhanuzikazi, Riziki Chantal wazengurutse igihugu cyose abwiriza ubutumwa bwiza, asengera abantu. Riziki Chantal wasengeye abantu kuri telefone. Uyu munsi wa none bikaba bivugwa ko afite inda, nubwo yenda bamwe bari kuvuga amezi 3, abandi bakavuga ngo yabiri muri 6. Ariko ubwo mperuka ifoto nabonye ndebye n'inda ye rwose, ndakeka ko indi yigeze aho igaragara. Ubu mu mezi 9 rwose Pascal, ngira ngo waba witeguye kuzakira umunyarwanda twungutse kuri Riziki. Yego, nta nubwo icyenda ageramo, kuko burya iyi nda yatangiye kugaragara abantu bakabivuga, inkuru zikagenda zisohoka, nuko iba yageze mu mezi ababura nk'atanu yonyine kugira ngo umwana abe yavuka. Hanyuma Marite, tugarutse kuri cya kindi wigeze gukomokaho, hari ubuhanuzi yagiraga bwo kuza mu rusengero akaguhagurutsa ati wowe uri umusambanyi, haguruka wihane. Ibyo ngibyo ni nako ADEPR yahoze imeze, ariko nyuma y'igihe biza gukurura umwuka mubi mu bakirisitu, birangira amahame ahindutse. Ibintu byo kwihanishiriza mu rusengero mu ruhame bikaba byanasenya ingo z'abantu. Ibyo ngibyo ADEPR igenda ibirwanya, ariko Riziki yakomeje gutsimbarara, akomeza. Mu busanzwe icyo uvuze nicyo Pascal, icyo uvuze nicyo bwana Pascal, ngira ngo rwose nuko kuri ADEPR itangira, kandi si iyo mu Rwanda gusa, niyo mu Burundi niko yatangiye. Abantu bahagararaga imbere ati Imana imbabarire ubusambanyi, Imana imbabarire narishe. Uribuka ko hariho n'agacaca mu Rwanda, abantu bararuraga, barangiza kwatura, pasiteri akabashyikiriza inzego zibishinzwe, abantu bagasabana imbabazi mu rusengero, ibyaha bitandukanye. Umuco noneho bigeze imbere rero mu kuvugurura. Urazi ko mbere banasangiriraga kwigaburo ku gakombe kamwe, nabwo hariho haje komoka bagira abantu bitwa ngo umuriro wa Pentecote. Ubwo rero Riziki yakomeje ibyo nakita bya kera, isezerano rya kera we yararikomeje, kwihanishiriza mu ruhame, kuvuga ibintu uko biri mu ruhame. Kera niko babikoraga mu rusengero, waranakubitwaga, waba utindiganyije kuvuga ati Imana imbabarire rwose. Harimo abantu ngo bafite umwuka w'ifu, uretse ko buriya mwuka wera mu mutima w'umuntu ari ikintu nakita fondasiyo ya kamere cyangwa se urugata. Kera hari ukuntu baterekaga bakivomesha ibibindi bakabitereka nko ku rugata. Noneho rero hari ikintu twita kamere kiba mu muntu aricyo rugata. Noneho rero iyo mwuka wera ateretse kuri kamere y'amahane, ngo wa muntu nawe mu buhanuzi bwe aba afite amahane rwose kubera ya kamere, ariko mwuka wera ni uw'ubugwaneza, ni uw'amahoro, nta mivurungano Imana igira. Ariho rero ngira ngo na Riziki we yakomeje buriya urugata mwe muyera muri Riziki ateretseho, ni kuriya nyine ni na ADEPR yamureze, ni nako yamubyaye. Biriya byose rwose nibyo yose muri ADEPR, koko Riziki ari umukatolike, nta kiliziya yigera ivuga ko Riziki yigeze yihanisha abantu muri kiliziya. Byose byaje ageze muri ADEPR. Ngira ngo we yatsimbaraye kuri gahunda, aravuga ati gahunda ni y'Imana, niba imbwiye umuntu ko yihana mu ruhame ngomba kubimubwira nyine agaseba bikarangira. Hari umuntu nigeze kumva aduha ubuhamya, yasengeraga muri ADEPR, ni umusore. Hanyuma umuhanuzi araza umeze nka Riziki, ahagarara imbere aravuga ati muri uru rusengero, muri iri teraniro harimo
umusambanyi uwo musore yari umusambanyi yarabikoze hanyuma yanga nawe urabyumva guhaguruka mu ruhame mu rusengero uti ni njyewe Imana imbabarire biragoranye binateye ipfunwe binateye isoni uwo muhanuzi rero yakoze nka kwa kundiriza icyo yakoraga araza aramuhagurutsa nabi amushikanuza ati haguruka wihane umusore yararakaye nuko habaye mu nzu y'Imana ngira ngo no kurwana yari kurwana ariko arihangana aragenda imbere arapfukama baramusengera arihana ati Imana imbabarire ariko kuva ubwo kugeza n'uyu munsi ntabwo yasubiye muri adeperi yahise avamo bitewe n'igisebo yahakuye mu rusengero mu bakobwa bavuganaga mu basore bavuganaga mu babyeyi bavuganaga mu makorari no mu bakirisitu agaseba byarangiye avuye muri adeperi yibwira muri indi dini ngira ngo nicyo ngicyo adeperi yagiye irwanya kubera ko cyagaragaraga nabi mu maso y'abakirisitu ngira ngo nk'uko bivuze nyine yenda gatoya ngarutse kuri Riziki ariko ndaje usubize no kuri icyo kintu cy'ubusambanyi ngira ngo n'ijambo ubusambanyi ariko gato mbanze ngaruke kuri Riziki ngira ngo no kuri cano ye haciyemo umwaka cano ye nyine nyir'ubwite atari ibiganiro twese agenda duha cano ye haciyemo umwaka nta kiganiro ashyizeho biravugwa ko yari ari mu rukundo biravugwa ko n'ubundi yagiye i Bugande ku bw'urwo rukundo hari umuntu bari gupanga bavugana ngira ngo Riziki yaba igihe kiri hagati y'umwaka n'umwaka n'igice Riziki Chantal yari ari mu rukundo n'uyu muntu w'umudiaspora iri kubirwanya cyangwa se ibyitambika ari nacyo cyakuruye rero ko bishoboke ko ari naho havuye iyi nda rwose mpamya ko Riziki mu kuyitwara yagiye i Bugande yiteguye ubukwe yiteguye kujya i Burayi uko byavuzwe n'uko nagiye mbibona nyakubahwa rero bwana Pascal ngira ngo Riziki Chantal ubu tuvugana niba afite iyi nda n'ubundi urumva ntabwo ari ibintu bitunguranye icyo nemeza cyo nuko na nyir'ubwite yarabizi cyangwa se bitamutunguye cyangwa se nta n'ikindi kibazo kindi ahubwo amakuru nawe arayasanganwe yuko yagombaga kuba nyine ibyo bigomba kuba kuko urumva nge nkeka ko biri kuvuga ko yaba uyu mudiaspora yaraje bagahurira i Bugande Riziki Chantal yageze no muri Kenya uko nagiye mbibona no mu Rwanda yarahaje arongera asubirayo ariko ubu tuvugana ari i Bugande muri izo sirikasiyo rero Riziki Chantal nkeka ko muri negosiyasiyo urabona abahungu b'iki gihe yarejya kubwira ati rererere wasanga urumva avasi nyine ubwo Riziki bamusabye avasi nawe avasi arayitanga ariko kuvuyemo iyi nda nyakubahwa bwana Pascal mu bintu natwe ariko nge ntabwo navuga ko ari bibi nta nubwo navuga ko ari ibyago nta nubwo navuga ko ari ishyano ahubwo navuga ngo amen kuri Riziki Chantal n'abamukunda umwana n'umugisha kuri icyo wari ugarutseho rero hari abo twita abasambanyi cyangwa indaya aribo bagurisha imibiri yabo nabo bibiri yivuga ariko hari umuntu ushobora gufatwa ku ngufu umuntu akaza kugusura atari byo bimuzanye ukamufata ku ngufu hari umuntu ushobora kuba ari kugenda ku mugoroba akaba yahohoterwa hari umuntu bashobora guha fenerega iriya miti mu buryo bumwe cyangwa ubundi agasambara uwatabizi aba bantu ni ugusitara aba bantu ntabwo ari abasambanyi mu rusengero rero birababaje ko wahagurutsa umuntu ugurisha igitsina cye cyangwa umubiri we mu buryo bw'ubusambanyi noneho ugahita ugira popirere ukamuhaniramo rimwe n'umuntu wasitaye cyangwa wahuye n'isanganya cyangwa ingorane nk'izo ukabagereranya ukabandagaza kimwe ukabakoresha kimwe n'ubwo bose n'ab'Imana nawe ukwiye guhura n'ibyago kandi ari amaboko y'Imana amuhamagaye Imana ntishaka kuguhamagara ngo iguhamagare ikwica iguhamagare ikubabaze iguhamagare igutuka ngwino mbese Imana iguhamagazanya uburwaneza koko yo uruwayo birumvikana ngira ngo rero mu ijambo rimwe n'irindi uyu Riziki Chantal ni umuntu tuzi nyine yego ni umuntu tuzi wahuye
n'uyu mwuka w'ifuhe n'ibikorwa bye n'imikorere ye kugeza ubwo abantu bose bamumenya ko Riziki ari sa parudo ni ku karubanda. Birumvikana. Noneho Marite twongere tugaruke ku bantu batari bake bari kwibaza, ese wari uvuze avance, ese umuhanuzi nka Riziki nawe yagwa mu cyaha cyo gutanga avance ku musore bakundana? Ngira ngo buriya abamama uko byagenda kose Bibiliya yavuze ngo ni inzabya zoroshye. Riziki Shatari rwose nawe yatanga vase nk'abandi bakobwa bose. Riziki Shatari n'umukobwa nk'abandi, ntabwo akoze mu byuma, kandi Riziki Shatari ntabwo aba mu ijuru, aba mu isi. Riziki Shatari yambaye umubiri. Kuba Riziki Shatari atwite, kuba Riziki Shatari ngira ngo ntiyatanga vasi nk'uko twabivuga muri iyo mvugo, ariko mushobora kuganirira ahantu akarorero cyangwa urugero, bishoboke ko bahuriye muri hoteli, muri shambure naka cyangwa ahantu naka, ibiganiro byabo bigatinda. Bishoboke ko habaye urukundo aho ahiherereye kamera zitareba. Bishoboke ko habaye kominikasiyo itandukanye mu buryo bumwe n'ubundi, cyangwa se akaba yambaye umubiri nkuwa. Kuko niba Dawidi byaramucanze, Aburahamu bikamucanga, Riziki Shatari uvuka hariya uteye uku uraha wariye uku, we ubwo yaba ari iki? We yaba ari iki? Ni umuntu nkatwe. N'umuntu nkatwe. Rero hari igihe umuntu ahanura cyangwa akavugishwa cyangwa akaba ari mutumishi koko yirukana abazimu n'abazimukazi arimbura rwose, ugasanga rwose n'Imana ari kwiha umusaruro, cyangwa se ari gukiza nasandaza. Byose birashoboka, ariko numva ko gutwara inda kwa Riziki nta gikuba gicitse, nta shyano ricitse amabere. Riziki ni umuntu nkanjye, ni umuntu nkawe, kandi ntihakagire n'undi waterwa amabuye. Nubwo yenda uyu munsi Riziki atwite, abantu babonye inkuru, abantu babonye ibyo bavuga, bamwe bo bazavuga ko ari y'abapasiteri, ariko Riziki gihe mu makuru ufite nizeye uyimuteye n'umukristo usanzwe w'umudiyasipora. Uyimuteye ni umuntu ushobora kuba ari umurundi cyangwa umunyarwanda, kimwe muri ibyo. Ariko rero yaba umurundi yaba umunyarwanda dusanzwe dushyingirana, duhana abageni. Numva ibyo bitaba ibibazo, kandi umwana iyo avutse cyangwa iyo atwiswe, amahirwe twagira n'uko inda yavuka amahoro. Kandi Riziki Pasika mpamya ko atakora ikosa ryo gukuramo inda. Riziki arakuze, arasobanutse. Oya, ntabwo yabikora. Ngira ngo rero urongera nk'umubwirizabutumwa udutere ubutumwa abantu barimo kumutera ibuye, abantu bari kuvuga ko bakanabihuza n'ubuhanuzi yagiraga ko bushobora kuba bwari burimo ibibazo. Urabaha ubutumwa ubabwira ko Riziki Shatari nawe ari umuntu ufite umubiri nk'iyacu. Yes, nkiraho tutaranatumika, ariko tubwira abantu ko uyu Riziki Shatari rwose nk'uko ubivuze yambaye umubiri nkatwe. Ariko tubwira abanyarwandakazi, abarundikazi, gukuramo inda n'icyaha gihanwa n'amategeko cyane. Yego, kandi wo n'umuziranenge. Hari igihe burusha no kuyikuramo ugasanga ukuyemo perezida, ugasanga ukuyemo minisita, ariko cyangwa nanone nk'uye ko ari n'umusitari akavuga ati ndanyura he, ndagaragara nte, nageze kure, naramamaye cyane. Nta muntu wamamaye kurusha Dawidi, nta n'uwamamaye kurusha Aburahamu. Iyo dusenga tuvuga Mana ya Aburahamu na Isake na Yakobo. Ariko niba Riziki Shatari atwaye inda, ubutumwa bwa mbere twamuha, ahubwo nibamuha imbuto, ntibamusterese, bamuganirize neza, bamubwire neza Riziki Shatari, habeho ibiyago byiza bituma umwana mu nda anezerwa. Ahubwo habeho amavoyisi kuri nimero ya WhatsApp baririmbira umwana, bamwishimira nk'uko nanjye rwose muri iyi nkuru nishimiye. Ubutumwa bwiza nabwira abantu ko Riziki Shatari rwose turagukunda, umwana ni uwacu, ibishoboka byose tuzamurera ishuri aziga, kandi nawe ubwiwe yamwifashiriza cyane. Rwose Riziki amaze kugira ubushobozi buhambaye ku buryo kurera umwana bitaba ikibazo kuri we. Cyane rwose, cyane rwose. Ngira ngo rero Riziki Shatari ni umuntu, n'abandi bose nta muntu n'umwe twabwira ngo akuremo inda, nta n'uwo twabwira ngo amuseke. Ni umuntu nk'abandi, ni umuntu nkatwe.
rwose twavuga ngo umuntu nabona atwaye inda emera kandi wemere kuyitwara ivuke, bitabaye ibyo wegera abaganga, wegera inzego z'ubuzima, kandi kugira ngo inzego z'ubuzima kuva hasi kugera hejuru zirubakiye cyane rwose. ubwo rero ntabwo twamutera amabuye, nta nubwo twabigaya, ahubwo twavuga ngo Imana ibishimirwe kandi bihererwe icyubahiro, imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. cyane rwose niko bimeze. kandi ushobora no gusanga nawe ubwe yanavuga ati shaka kwibyarira umwana narangiza nkikomereza umurimo w'Imana nta stress zindi, kuko Yesu ajya ahamagara abantu rwose no gushaka akababwira ati Yesu niwe mugabo wanjye cyangwa niwe mugore wanjye, agakomeza rwose ataranashaka. Dufite abantu benshi mu Rwanda batarazana abagore, ba Roki nta bagore, ba King James, ba Papa Sava, kandi abo bose bangana na Riziki, cyangwa se ahubwo harimo n'abamuruta biyemeje kudashaka, kandi ukabona nta n'icyo bitwaye. nose hari itegeko ribihana? oya, nta tegeko ribihana. nta nubwo bikuyeho kuba yabona ubugingo, nta nubwo binakuyeho ko aba afitiye igihugu akamaro, nta nubwo binakuyeho gutanga umusanzu we mu itorero rya ADEPR, uretse ko idini buriya dogitrine z'idini na dogitrine za Yesu hari igihe biba bitandukanye. ari nacyo kibazo abantu bahura nacyo, noneho umuntu bakamugongesha dogitrine z'idini, bamara kumugongesha idini noneho ahubwo we akagira ngo koko yaracumuye, bakamwumvisha ko ari umunyabyaha, ku buryo usanga umuntu wanaguye mu cyaha abura hakihanira, kuko bamubwiye ngo umusambanyi nta juru azabona, umusambanyi Yesu abamuzanye ari abo. Muganga ashinzwe abarwayi, ntabwo ashinzwe abazima. kandi umurwayi niwe ushaka muganga, kandi muganga nawe ashaka abarwayi. cyane rwose. urumva rero ibyo bintu ni bimwe. Riziki kandi nawe ashobora no gusitara nka bimwe nakubwiraga, karaswa. icyo ashobora kuba yahura n'akabazo tekinike ukuntu, ariko ubu tuvugana ngira ngo Bwana Pascal twahiga amakuru yimbitse cyane ko ngira WhatsApp yari Riziki. twahiga amakuru yimbitse cyane tukazatumira Riziki, tunaganira, tunabyishimiye, tunamuhumuriza, noneho abakunzi be cyangwa se sosiyete nyarwanda cyangwa se abantu twese dufatikanya kuganira, yaganirizaga, yagataramisha, twese tukamubwira ngo ibyo ni ibisanzwe, ahubwo twishimiye kugushyigikira iburyo n'ibumoso. cyane rwose, tukanamuhumuriza. Ababyeyi wa mugani wawe bakamwoherereza ubutumwa bw'ihumure, dore ko bitewe n'aho asengera hari benshi bamufata nk'aho yaciye nk'amabere, nk'aho ari ibintu bidasanzwe. Akeneye abantu bamuhumuriza, akeneye abantu bamukomeza, akeneye abantu bamubwira ko rwose akiri umuntu wabo, atabaye igicibwa. ngira ngo ubwo butumwa nibwo akeneye muri iki gihe. Ndetse tunabwire Dr. Ndayizeye uhagarariye ADEPR mu Rwanda, ngira ngo nawe akunda kudukurikira, nubwo ataboneka cyane ariko aradukurikira. Twamusaba, ntabwo icyo si icyaha wahagarikira umuntu. buriya nawe bazanaganira, mubwira ati giye rwose koko Satani ngo amenya aho umuntu yakoreye icyaha ariko ntamenya aho yakihaniye. rero twavuga ngo n'itorero ntirikwiye guhagarika Riziki, cyangwa ryamuganiriza, rikamutega amatwi, rikamwumva neza, noneho rikumva ikibazo cyazananye uko gusitara, cyangwa se ko ari nyir'ubwite. Tugize amahirwe byaba byiza agakomeza ry'igaburo, batamuhagaritse ku igaburo, kuko ubu bagiye kuyishyushya. Abahinde usanga bibangamiye activite z'ubugingo cyangwa z'umubiri we, biteje akaga. ariko ngira ngo Marite, biragoye nawe ibyo ngibyo uri gusama Ndayizeye ntabwo byashoboka ko yabura guhagarikwa kandi yafatanye igihanga yuko yasambanye. Nasate wo ntafite abana 8. Nanone ikibazo kibaho nuko birangira ufashwe ari we gisambo, ariko uwabikoze ntafatwe bikarangira atamenyekanye. Yego ndabyumva rwose nk'uko bivuze, ariko Theo afite n'umugore, ariko yarabyaye itorero riramwakira. Theo ubu ni umukristo, yabyaranye n'abatari umugore we, ngira ngo sanzwe ubiterana hanyura n'ahandi akata, yenda nawe asitara nk'uko kose, ariko ubu ajya kwigabura. Uyu munsi wa none rero nahamya ko
kandi nizayi wabikoze ngira ngo ubwo rero n'uyu nguyu nyine urumva twe turasabye tumukoreye ubuvugizi ariko ibisigaye rwose akwiye guhabwa umugisha nk'abandi bose ntihagire ikintu na kimwe cyo mu mwuka bangiriza muri kuko ubugingo afite n'ubwo dufite n'ijuru yifuza natwe niryo twifuza donke ubwo ahabwe ibikwiye ego yafashwa nanone hakitabwa ku mumaro afitiye abakirisitu ba ADPR yagiye abakomeza mu bihe bitandukanye yagiye abafasha yagiye abagarurira ubuyanja aho bageze mu bihe bibi Riziki ni umuntu ukomeye cyane ku mitima y'abatari bakeya cyane rwose Pascal ndetse tunerekeza ku musozo twabwira abantu ngo nibitegura ikiganiro cyazakurikira tugize umugisha wo kumuronka haba kuri telefone haba mu mashusho tukaba twabwira abantu ngo rwose tubasabye kumusengera tubasabye kwihangana no kubyakira ariko inkunga bakwiye gutanga siyo kwanka umuntu ni inkunga Bibiliya haba ibindi byose byagakwiye kuba bikorwa mu mahoro kuko twese turabakandida b'ijuru turacyambaye umwambaro w'intambara twere kwirata nk'uwawukuyemo atabarutse nk'uko Bibiliya ibivuga niko bimeze rwose Marite ngira ngo rero ubwo tujya ku musozo wagira wenda icyo wabwira abadukurikiye waba utavuze ubundi tugasoza nta kindi twakora uretse kubashimira tubabwira ngo tubasabye inkunga yo kumusengera no kumukunda buriya rega umuntu ashobora no kuyoba cyangwa se akagira n'ibindi bitari byiza anyuramo cyangwa se ahura nabyo ariko kimwe cyo tubwira abantu ngo nta gikuba cyacitse nta nk'icitse amaberi kumwe baca imigani nubwo atari byiza ariko tubabwire ngo ibintu ni amahoro ibintu ni amahoro bwana Marite reka ngushimire kuba wabanye natwe muri iki kiganiro kandi dushimire n'abadukurikiye badahwema no kutwereka mu by'ukuri rwose navuga ngo amena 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 Imana ibahe umugisha cyane rwose kandi rwose turabakunda tunabasengera ngira ngo nanjye nabasezera mbabwira ngo bagire ibihe byiza aho bwije naho bukeye n'umunsi mwiza cyangwa se umugoroba mwiza ibisigaye Imana ibahe umugisha murakoze bwana Marite sawa ciao ciao